Tuzi ko iyo twatse fagitire ya EBM tuba twizeye ko umusanzu wacu ugezwa mu isanduku ya leta, ukatugarukira binyuze mu bikorwa twese tugiramo inyungu rusange, nk'umutekano twese dukenera kugira ngo tubashe gukora twiteze imbere, amavuriro, amashuri, imihanda yoroshya imigenderanire n'ubucuruzi n'ibindi ntarondora. Twabonye byinshi twabashije kugeraho biturutse ku misoro y'Abanyarwanda n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu. Ibaze noneho ibyo dushobora kugeraho dukomeje iyi ntambwe idasubira inyuma. Reka dufate urugero rufatika. Iwacu mu rugo dukenera ibikoresho by'isuku, imyambaro, ibiribwa, kandi mu giciro twishyura kuri bimwe muri ibyo haba hariho 18% y'umusoro ku nyongeragaciro, ari wo TVA. None se ni kangahe twibuka kwaka fagitire ya EBM? Ese muribuka igihombo tuba turi guteza ku gihugu cyacu iyo tudahawe fagitire ya EBM? Aha ubu noneho umuguzi wa nyuma usabye fagitire ya EBM azajya ahabwa n'ishimwe ringana n'10% y'umusoro wa TVA uri ku gicuruzwa aguze. Si ibyo gusa kandi, kuko ubu ushobora no kubona 50% by'ibihano bicibwa umucuruzi iyo atatanze fagitire ya EBM cyangwa agatanga iriho amafaranga make ugereranyije n'ayo wishyuye. Urugero, niba uguze ibintu by'amafaranga 10,000, bicibwa TVA y'amafaranga 1,525. Niba ari ubwa mbere umucuruzi akoze ikosa ryo kudatanga fagitire ya EBM, itegeko riteganya igihano gikubye inshuro 10 z'umusoro wari unyerejwe. Icyo gihe azacibwa amafaranga 15,250. Iki gihano kandi kikuba inshuro 20 iyo ari insubiracyaha. Muri icyo gihe kandi watanze amakuru, umusoro wari unyerejwe ukagaruzwa, uzahabwa ishimwe ringana na 50% bya cya gihano, ni ukuvuga amafaranga 7,625 yiyongera kuri ya yandi 10% ya TVA iri kuri fagitire nyayo umucuruzi ari bugukorere. Reka noneho turebe uko wakwiyandikisha kugira ngo ujye uhabwa ishimwe kuri TVA wishyuye. Kanda *800#, uhitemo ururimi, ukande kuri 4 ahanditse EBM Services, uhitemo 1 ahanditse VAT Reward, maze ukande 1 wemeze. Niba udahawe fagitire ya EBM cyangwa uhawe idahwanye n'amafaranga wishyuye, andikira Rwanda Revenue kuri nimero ya WhatsApp 0739008010, maze wohereze icyemeza ko wishyuye, ibiranga aho waguriye na nimero ya telefone cyangwa konti wandikishije izanyuzwaho ishimwe. Kureba ingano y'ishimwe umaze kugira, unyura ku rubuga myRRA.RRA.gov.rw, ugashyiramo telefone wandikishije na password wohererejwe. Mucuruzi, bigira ibyawe, wubahiriza amategeko. Tanga fagitire ya EBM ku muguzi wese utarindiriye ko ayigusaba. Zirikana kandi kwandika amafaranga ahuye n'ibyaguzwe, wirinde ibihano biteganywa n'amategeko. Nawe muguzi, ni uburenganzira bwawe guhabwa fagitire ya EBM buri gihe cyose ugize icyo ugura. Munyarwanda, tengamara na TVA usaba fagitire ya EBM. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa.